nk'umukobwa wa Perezida wa 44 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubuzima bwa Malia Obama bwanyuze mu nzira zitigeze ziteganywa. Mbese ubuzima bwe bwamujyanye mu cyerekezo kitigeze gitekerezwaho n'umuntu uwo ari we wese. Ubwo se yatorerwaga guhagararira agace ka Illinois muri Sena ya Amerika. Uyu mukobwa yari afite imyaka 6 ubwo hari mu mwaka w'2004. Ubwo icyo gihe ubuzima bwe bwatangiye gukurikiranwa, cyane ko yari abaye umwana uri kwiyamamariza kuba senateur. Uyu mwana kandi yajyanaga na se mu bikorwa byo kwiyamamaza. Uyu muryango wakunze kugaragara uri kumwe kandi wishimye, aho uyu mukobwa Malia yabaga ateruwe na se, naho umuvandimwe we Sasha ateruwe na nyina. Icyo gihe bari mu cyumba cya hoteli bishimye rwose. Ibyo kandi byakurikiwe n'insinzi Barack Obama yabonye ubwo yari ahagararanye n'abarepublike bakomeye cyane barimo Aaron Rickeys. Nyuma y'iyo nsinzi rero, umuryango wa Obama waraye umwenyura ijoro ryose, ndetse na Maria seka yerekana ishinya yarimo amenya ataramera yose. Ni Jackson Dushimimana mwumva nk'ibisanzwe. Murakaza neza mu isi yo gucukumbura. Murakaza neza mu muryango mugari wa RedBlue JD. Reka tuvuge kuri Malia Obama, umukobwa akaba imfura iwahoze ari Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Barack Obama. Niba warashinze urugo ukaba umaze amezi arenga 6 udasama kubera impamvu zitandukanye, wishakira igisubizo ahandi, gana ikigo Ireme ry'Ibimera Bivanze. Tugufitiye flaha ya familia, ibyishimo by'umuryango bisendere. Ugira imihango idakama ihindagurika iryana cyane, hari igisubizo. Abafite infection baba bagabo cyangwa abagore, kwishimagura ku gitsina ndetse we n'ibindi nk'ibyo birakira. Ubu birashoboka ko wazengerejwe n'inzoka zo mu nda nka Ascaris. Tenia amibe yamaze kugera ku giciro cya 3 bigutera kurwara hemoroide. Igisubizo ntikiri kure yawe. Wowe wabaswe n'ibiyobyabwenge nk'inzoga, itabi cyangwa urumogi, angaha urafashwa. Nibikiri banga nanone ko amavuta natural cream oil yayandakisha ariko atangiza uruhu, akomeje gufasha benshi gutandukana n'indwara z'uruhu. Mugabo witerwa ipfunwe n'ingaro y'igitsina gito n'ingaruka zose zijyanye no kwikindisha, tambuka tugwe kidume power, amavuta gufasha gutandukana n'icyo kibazo. Wowe wiyizeho kurangiza vuba, gucikiriza intanga z'amazi, hari igisubizo. Duhamagara cyangwa twandikire kuri 0780463174, cyangwa 0720736174, na 0780764442. RedBlue JD. RedBlue JD. Umuryango wa Obama wari umuryango usanzwe rwose kugeza mu kwezi kwa 7 mu mwaka w'2004. Ubwo Barack Obama yatangaga imbwirwaruhame ya mbere, umuntu yavuga ko yamugize icyatwa mu nteko rusange y'abademokrate yabereye mu mujyi wa Boston. Byatumye agaragaza impano idasanzwe yo kuba umunyapolitiki ukomeye cyane. Ntiyari azi ko ibyo biri kumutegurira kuzavamo Perezida w'igihangange muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe yatangaga imbwirwaruhame, yavuze ko hari abashaka gucamo ibice igihugu bagendeye ku mashyaka. Mu magambo ye yavuze ko abo bantu bashaka gucamo igihugu mo kabiri bazi neza. Avuga ko baramye bidafite agaciro. Ati twebe muri Blue State, ubwo yavugaga abademokrate, dufite imana nziza kurusha iyabo bo muri Red States, ari bo ba Republicans. Hagati y'umwaka w'2004 na 2007, Barack Obama yakomeje gufata ibyicaro muri politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mwaka w'2008, ubwo uyu musenateri yatangazaga ko agiye kwiyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari mu gace kazwi nka Old State Capital. Icyo gihe yazanye n'umuryango we urimo Malia Obama, wagaragaye yifubitse cyane mu ikote ry'umukara ndetse na furari y'umweru n'uturindantoki tw'umweru. Byagaragaraga ko mu gace ka Illinois hari ubukonje bukabije. Byagaragaye ko muri uwo mwaka uwo muryango wari uhuze cyane, gusa Barack na Michelle bagerageje guha imirongo ngenderwaho abakobwa babo. Mu mwaka w'2008, abo babyeyi batangaje ko bakoreye abakobwa babo imbonerahamwe y'ukuntu bazajya bakora imirimo yo mu rugo basimburanwa, aho umwe yozaga ibyombo uyu munsi undi akabyoza ejo, gutyo gutyo. Nyuma y'icyumweru bakagira utudolari bahabwa nk'ishimwe. The Obamas cyangwa se umuryango wa Obama kandi wabaga ufite igihe cy'icyumweru wicara hamwe ukareba filme hamwe. Malia yigeze kuvuga ko mu mwaka w'2007 yifuje ko se yatsindwa amatora, cyane ko uyu mukobwa atashakaga ko bazava muri Chicago. Nyuma gato y'insinzi, uyu mukobwa yasabwe gupakira ibipupe bye byose ubundi bakimukira muri White House. Ibintu byasaga nk'aho biri guhinduka cyane kuri uyu mukobwa, gusa ntabwo byari bibi.
mu mbwirwaruhame Obama yagejeje ku baturage yavuze ko umukobwa utarakozwaga ibyo gukunda imbwa cyangwa kuyitunga byarangiye ayitunze. Bimwe mu byatumaga uyu mwana w'umukobwa yanga inyamaswa ni uko yazigiriragaho ibyitwa allergy cyane cyane imbwa. Gusa yaje gushakirwa ubwoko bw'imbwa bushobora kutazamuzanira ubwo burwayi nk'uko byagarutsweho n'ikinyamakuru cyitwa The Merkel News. Nyuma yo kubona iyo mbwa ntibamaranye kabiri kuko babuze ahantu heza ho kuyituza bitewe n'uko ubwo bwoko bw'iyo mbwa ko bitoroshye kuba yapfa gutungirwa ahantu hari hose. Nyuma yo gusanga bimeze gutyo, umusenateri witwa Ted Kennedy yahaye umuryango imbwa yo mu bwoko bwitwa Portuguese Walter Dog. Uyu mukobwa yarishimye cyane ndetse aza no kuyiha akazina Cabo. Ndetse no mu mwaka w'2013 uyu muryango wakirinda imbwa ya kabiri nayo yo muri ubwo bwoko bwa Portuguese Walter Dog ndetse baza kuyita Sunny. Reka dusubire inyuma ho gato mu gihe cyo kwiyamamaza cyo mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'2008, Michelle na Obama bemeye kugirana ikiganiro na Access Hollywood. Icyo gihe muri icyo kiganiro bazanye Malia na Sasha bari bafite imyaka 10 ndetse n'irindwi. Icyo gihe byagaragaye ko ari abana bashabutse cyane, ubona ko batanguranwa no gutanga ibisubizo mbese ubona baberewe imbere ya kamera. Umwana umwe yabajije umunyamakuru wari wabakiriye ati, "What are we supposed to talk about?" cyangwa se ni ibiki dufite kuba twavugaho. Umunyamakuru nawe ati, "Ibyo mushaka byose." Umwana nawe ati, "Ngo se twatangiye?" Menya arazi ko ikiganiro cyari kitaratangira. Obama yarazi ko icyo kiganiro kirarangira neza bitewe no gutinyuka kwari mu bana be. Gusa nyuma byaje kugaragara ko bashoboraga no kumukoza isoni ndetse yicuza impamvu yabazanye aho muri icyo kiganiro. Ahita aboneraho no gufata umwanzuro wo kutazongera kugira ikiganiro ajyamo ari kumwe n'abo bakobwa be. Kuva mu mwaka w'2008 kugeza uyu munsi, Obama narongera kwicarana n'umuryango we mu gihe bari guhabwa interview cyangwa se kugirana ikiganiro n'abanyamakuru ari kumwe n'umuryango we wose. Ibi nanone yagiye abiterwa n'uko yakurikiranye byinshi mu byagiye bivugwa na rubanda nyuma yo gukurikirana icyo kiganiro bari bagiranye na Access Hollywood. Michelle na Obama bahise bafata umwanzuro wo kudakomeza gushyira ubuzima bw'abakobwa babo ku karubanda, ahubwo baharanira ko ubuzima bwabo bupfundikirwa mu ibanga rikomeye. Mu buto bwa Malia yagaragaye kuba umunyamurava ubwo yatangiraga kwiga amashuri yisumbuye mu ishuri rya Sidwell Friends School. Ndetse uyu mukobwa yanakoraga imenyereza mwuga cyane ku mateleviziyo yo muri New York na Los Angeles. Byagaragazaga ko ashobora kuzavamo umunyamakuru mwiza cyane. Uyu mukobwa kandi yakoraga imenyereza mwuga cyangwa se stage mu bigendanye n'uruganda rw'imyidagaduro, aho yakoraga nka assistant producer mu gafilme gato k'uruhererekane kitwaga Extent, nk'uko byatangajwe na nyiri iyo filme witwa Barry ubwo yaganiraga n'umunyamakuru witwa Andy Cohen mu mwaka w'2017. Yagize ati, "Yakoraga ibyo yabagasabwa byose kuba yakora. Uwo murava wamurangaga ni wo watumye nanjye narabimwubahiraga." Mu mwaka w'2015, uyu mukobwa yakoranye neza n'abateguraga ibirori bya HBO. Yaje kwitwaramo neza cyane ndetse anashimirwa cyane n'uwateguraga icyo kirori witwa Lena Dunham. Yavuze imyato uyu mukobwa ubwo yaganiraga na Sirius XM Satellite Radio. Ikinyamakuru cya Fox News cyatangaje ko bitewe n'umurava uranga uyu mukobwa yasabye stage muri ambasade ya Amerika i Madrid muri Espagne. Byatumye abantu benshi batangira kwibaza niba uyu mukobwa yaba agiye gutera ikirenge mu cyase akaba agiye kwerekeza muri politiki. Gusa yaje kongera gushyira abantu mu rujijo ubwo yavaga mu bya politiki ahubwo yerekeza muri Weinstein Company. Iyo ni company ikora iby'amafilme iri muri New York. Aha rero yakozemo stage ubwo yarangizaga secondaire agiye muri kaminuza ya Harvard. Akigera muri kaminuza ya Harvard, kimwe n'abandi banyeshuri benshi bo hirya no hino ku isi bahungabanyijwe n'icyorezo cya COVID-19, amasomo yabo ntiyagenze neza. Ahubwo yamaze igihe kitari gito ari muri lockdown ari kumwe n'umuryango we. Nk'uko nta gahora gahanze, mu mwaka w'2021 uyu mukobwa yashyize akadomo ku mashuri ya kaminuza, ubundi akora graduation nk'abandi, nuko aza kubona bachelor's degree muri visual and environmental studies. Michelle Obama ubwo yarimo akora ikiganiro gica kuri internet ibi twita podcast, icyo gihe hari mu kwezi kwa munani k'umwaka w'2020, yavuze akamaro ko guha abakobwa b'ingengabihe babaga bagomba gukurikiza mu gihe bari mu rugo. Yavuze ko mu masaha 11 za mu gitondo aribwo babaga babyutse. Ikindi ngo ni uko bafatiraga amasomo kuri mudasobwa mu gihe kinini cy'umunsi. Ibyo yabivugaga mu mwaka w'2020 ubwo icyorezo cya COVID-19 cyari cyarakamijije. Yakomeje avuga ko kandi nyuma y'ibyo bagiraga n'igihe cyo gukina no kuruhura mu mutwe, ubundi bagakina amakarita n'ibindi. Uyu mugore kandi yakomeje avuga ko guma mu rugo yagize ingaruka ku bana be mu byerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe.
nyuma yo kumara igice cy'ubuzima bwe hafi ya cyose akikijwe na politiki. Malia Obama yiyemeje gushyira ijwi rye hejuru agaragaza ko hakenewe ubutabera ku hohoterwa rikorerwa abirabura bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho aba bakobwa ba Obama bagiye bagaragara cyane mu myigaragambyo yamaganaga ubwicanyi bwakorerwaga abantu bafite uruhu rwirabura bwakorwaga n'abazungu mu nkundura yiswe Black Lives Matters mu mwaka w'2021. Mwibuke ko iki kibazo cyagarutsweho na se w'aba bakobwa watangaje ko aba bakobwa binjiye muri ibi bikorwa bya Black Lives Matters nta muntu n'umwe ubibabwirije. Icyo gihe Obama yatangaje ko atewe ishema n'aba bakobwa be cyane kandi ko ibyo bakora babikora babivanye ku mutima. Obama yavuze ko atigeze bibagiramo inama iyo ariyo yose cyane ko bari bazi neza ko uruhande bahagazeho ari urw'ukuri. Michelle Obama yigeze kuvuga ko akenshi hari igihe aterwa impungenge n'umutekano w'aba bakobwa be kubera ibara ry'uruhu rwabo. Ubwo nyina w'aba bakobwa yahaga ikiganiro British Vogue yavuze ko Malia na Sasha ari abakobwa batandukanye cyane, aho buri wese afite umwihariko we. Umwe afite umwihariko wo kumenya kuvuga mbese arashabutse, undi akaba ari umuntu utuje cyane. Gusa uretse ibyo badahuriyeho, aba bakobwa bakunda kuba bari kumwe. Mu mwaka w'2022 ikinyamakuru Daily Mail cyagaragaje amafoto agaragaza aba bakobwa bari kumwe ndetse bahuje urugwiro mu mihanda ya Los Angeles. Icyo gihe byavuzwe ko kandi Sasha yaba yavuye muri kaminuza yigagamo ya Michigan, ubundi akajya muri kaminuza yo mu majyepfo ya California. Nyuma mu kwezi kwa 11 k'uwo mwaka, nyina yatangaje ko aba bakobwa be bombi babana muri apartment mu mujyi wa Los Angeles, nk'uko yabitangaje muri Good Morning America. Michelle Obama kandi yatangaje ko hari igihe bigeze gusura abakobwa babo bakaza gusanga barakuze, baramenye ubwenge, bazi kwitaho bihagije. Ese Malia Obama ni muntu ki mu rukundo? Ubuzima bw'urukundo kuri uyu mukobwa bwatangiye kuvugwa cyane ubwo yigaga muri kaminuza ya Harvard. Icyo gihe bivugwa ko yakundanye n'umusore ufite amamuko mu gihugu cy'Ubwongereza witwa Rory Parkhalson, aho uyu mukobwa yanajyanye n'uyu musore wabo kwa Obama mu gihe cyaguma mu rugo. Aha rero se yatangaje ko yabonye umukobwa wamuzaniye umuhungu waje afite urwikekwe, gusa Obama akamufasha gutuza. Muri icyo gihe kandi uyu mukobwa yavuzweho kuba akundana na Dawit Eklund, umusore watunganyaga indirimbo wakomokaga mu gihugu cya Ethiopia nawe wavukiye mu muryango w'abanyepolitiki. Ubwo yaganiraga na Good Morning America, Michelle Obama yavuze ko rwose abakobwa be bemerewe guteretana cyane ko imyaka yabo ibibemerera. Ibi kandi ni nako byari bimeze kuri se. Ubwo yaganiraga na ABC News yavuze ko ibyo ntacyo bimutwaye kuba abakobwa be bajya mu rukundo cyane ko bafite ubwenge bwo kwifatira imyanzuro. Nubwo bimeze gutyo, nitwakibagirwa ko Malia acyuzuza imyaka 18 yafashwe amashusho ari gutumagura urumogi mu bwiherero bwa kaminuza ya Harvard, ndetse no mu bihe bitandukanye yagiye afatwa amashusho n'ibinyamakuru bitandukanye ari gutumura isigara na kwitabi ku Karuwanda. Reka tugaruke inyuma gato. Hakurikijwe ubunararibonye yari yarakuye kuri Lena Donman, Maria Obama yahawe akazi na Donald Glover washakaga ko azamufasha mu kwandika filme yitwa Beyonce y'uruhererekane yagombaga guca kuri televiziyo. Uburyo uyu mukobwa yitwaye mu kwandika muri iyi filme byashimishije cyane nyirayo, ndetse amugereranya nk'umuntu ukomeye cyane watumye igera kuri. Avuga ko ari umukobwa ugira umurava cyane. Abantu bakoranaga n'uyu mukobwa batangaje ko bitabaga byoroshye gukorana nawe, cyane ko byasabaga kwigengesera kuko babonaga gukorana n'umwana wa Perezida ari ibintu bikomeye cyane. Gusa we yaberekaga ko ari umuntu usanzwe umeze nkabo. Umwe mu bari gutegura iyo filme, Bwana Stephen, yavuze ko inkuru y'uyu mukobwa kuva akiri muto yabera urugero abandi. Avuga ko bigaragazwa n'uburyo yakuza ashaka gushyira mu bikorwa ibitekerezo bitandukanye yabaga afite. Bwana Donald nyiri filme yavuze ko uyu mukobwa yarangwaga n'umwihariko ndetse n'udushya twinshi, akaba ariyo mpamvu yabaga akunzwe cyane ku kazi yakoraga. Uyu mugabo Donald yabwiye ikinyamakuru cya TMZ ko Malia Obama afite akazoza keza mu ruganda rw'imyidagaduro, cyane ko afite ubushobozi bwo kuba yakora icyo ashaka cyose. Ni nansore iki kiganiro, mbifurije ubuzima, ibyo kurya n'amafaranga. Ni Jackson Dushimimana, mwumvaga nk'ibisanzwe. Mukomeze mube mu muryango mugari wa Red Blue Jade. Ibihe byiza. Niba warashinze urugo ukaba umaze amezi arenga 6 udasama kubera impamvu zitandukanye,
wishakira igisubiza handi gana ikigo ireme ry'ibimera bivanze tugufitiye flaha ya familia ibyishimo by'umuryango bisendere ugira imihango idakama ihindagurika iryana cyane hari igisubizo abafite infection baba bagabo cyangwa abagore kwishimagura kugitsina ndetse we n'ibindi nk'ibyo birakira ubu birashoboka ko wazengerejwe n'inzoka zo munda nka ascaris tenia amibe yamaze kugera ku giciro cya gatatu bigutera kurwara imoloide igisubizo ntikiri kure yawe wowe wabaswe n'ibiyobyabwenge nk'inzoga itabi cyangwa urumogi angaha urafashwa nibikiri banga nanone ko amavuta natural cream oil yayandakisha ariko atangiza uruhu akomeje gufasha benshi gutandukana n'indwara z'uruhu mugabo witerwa ipfunwe n'ingaro y'igitsina gito n'ingaruka zose zijyanye no kwikindisha tambuka tugwe kidume power amavuta gufasha gutandukana n'icyo kibazo wowe wiyizo kurangiza vuba gucikiriza intanga z'amazi hari igisubizo duhamagara cyangwa twandikira kuri 0788 43 174 4 cyangwa 0782 73 174 4 na 0788 76 44 42. RedBlue JD. RedBlue JD.